Meze neza. Amakuru y'iminsi, iminsi ibaye myinshi tutabonana. Niba utarakora subscribe, nyerekera kuri YouTube yanjye ukore subscribe, ubundi tuganire. Aha rero mureba, murabona ko ari ahantu hameze neza, ahantu hatatse ubwiza nyaburanga. Mbaza ngo ni hehe? Uze kunyandikira muri comment umbaza aho ariho, ndakubwira. Ukeneye gukora kwifotoza, ama anniversaire, ubukwe n'ibindi byose, uze kumbwira, ndakurangira aho ariho. So ibindi rero twatemberana mukareba uburyo hameze neza, mbega hafite view. Nawe ndahagutuye, uze tuhabane, ubundi muhabarangire, mujye mukoreramo ibirori mwishimye. Hari intebe nziza mwicara mukumva ibintu ni sawa. Yo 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 yo, mbega mbega uburyohe! Nawe tebuka uze nkurangira aho hantu rero, ubundi tuganire. So dufite ikintu tugiye kuganiraho, kandi nawe mbwira, ubundi kwishingira ni icyaha? Ubwo ugiye kumbwira ngo nasaze, hari impamvu mbikubwiye. Wowe uri muri comment, unyandikire umbwire uti kwishingira ni icyaha cyangwa si icyaha? Nusanga ari icyaha, turagumya tubiganireho. Ese wowe ubyumva gute? Mbabarira umbwire, wowe ubyumva gute? Njyewe uko mbyumva mu myumvire yanjye no mu mitekerereze yanjye, nzi ko atari icyaha, ariko wowe ubyumva.